Imanukire igura ngahe? 2500. Ituguha igura ngahe? Kare. Kose mapadi ni kureme? Iyo. Ubuzongera kugura hashira imyaka ingahe? 2. Uzongera kugura hashira imyaka ingahe? 2. Uzongera kugura hashira imyaka ingahe? Wese naguha wanze kubyina wahagaze uratrebera wirya wigeze wanabyina oya ngo mubiki DJ zamura indirimbo ivuga Miche Abimbikire. Inde Ramko. Iramusangayo hariya umanutse. Mucurangi iki? Enjoy. Stop yakisizi. Anachukua. Shama dutema anachukua. Chukua? Yes. Wazumbishiza azo bashaka. Twagiye sasa ndiye ko hashiriye. Anachukua. Le général Dangote, le grand
Uwanze muje kugura padi hariya sibyo uwanze muje kugura hariya sibyo Cosmo padi hariya uwanze muje kugura ubundi turabaririmbira paka nimugoroba sibyo narahari DJ narahari sibyo we bakubeshye kandi wa musore vayo musobanure vayo era umwigisha uri umugera mu Walika kumfata wewe. Ntabwo bipfuba ubona ni nk'isashi nta nubwo bitunguka uburyo byapfumura bikajya ku mwenda we noneho ikotegisi urayambara ukagenda gutya ugafunga noneho uko bisanzwe ubundi kuri kotegisi isanzwe supa wahinaga gusa ko waba ariho kode ariko kuri iyi ko ntabwo ariyo urafunga Sheri wabanje neza imyaka umva atari nziza ibaziguze Cosmo padi y'amafaranga 1000 cyangwa 500 izamara imyaka 2 imyaka ingahe uzongera kuyigura afite imyaka 20 iyo hasi wabyo bishoka nziza urara muzongera kugushuka uzaje kubwira ngo iki ndaje ngurira sheri wawe ndaje ngurira sheri uzaje kubwira ngo umva ndaje ngurira kuzana n'umukobwa nambaye amaske imbere ya biro social muzajya mubyumva kuri radio na televiziyo Kiss FM na TV na Radio 1 niho bazajya basobanura ko ari mu kivuka cyangwa muramenya andi makuru ariko ayo niyo mujyanye andi kuri radio mushyire kuri Kiss FM sibyo okay ngiye guhemba sibyo twambwe ko tumuhemba ngahe ugiye kwerekana ko wamushakaga DJ zamura convention
urerekana ko wamushakaga n'ugenda umuhemba dore ngayo niwo mwihembera. bayita Cosmopad. Iyi ngiyi iri small, wayibonye neza. Iyi ngiyi umwari n'umutegarugori ugeze mu gihe cy'imihango niyo akoresha igihe akinjira mu gihe cy'imihango cyangwa se ari kukivamo, kubera ko kiragiye aba ari kuva gakeya. Iyo uri kuva mu bisanzwe ukoresha medium pad, urajya hariya barayikwereka. Mu gihe uri kuva cyane ukoresha large pad. Izo ngizo ni ingano za pads twabazaniye. Iyi ngiyi rero ikoreshwa gute? Iyi ngiyi uyishyira, iyo ugiye kuyambara uyishyira ku mwenda w'imbere. Ndavuga nyine umwenda w'imbere uyitumenye wa wundi mutoyi, uyishyira ku mwenda w'imbere ubundi ukambara. Noneho iyo usoje ko iyo ugiye gukuramo imyenda ugiye nko koga nyine yamaze gukora igikorwa cyayo, urayifata ukayishyira mu mazi nko mu ndobo y'amazi cyangwa se akabase, ukayitumbika mu gihe kingana n'iminota 30. Iminota 30 iyo ishize urayifata ukayivuguta ukayimesa neza. Iyo imaze gucya imyanda yose yashizemo urayifata wayunyuguje neza. Hano hari akagozi kayo, akangaka uri kubona gafite indumane. Urafata ya ndumane ya kakagozi ukayirumisha kuri akangaka gutya, atayari bikamera gutya. Wabibonye, ukagenda ku mugozi wawe usa neza udafite umwanda. Nyabuneka igikoresho cyose kijya ku mubiri kigomba kugira isuku, cyane cyane kuri bino bintu ugomba kubifata neza, kubera ko hariya mu myanya y'ibanga nyabuneka ni ahantu hari bore ikomeye cyane, sibyo? Ikomeye ku buzima. Nyabuneka ugomba kumenya ko hariya ahantu iyo hadasigasiwe uhakura indwara nyinshi. Niyo mpamvu ibintu byose ugomba kubikorana isuku. Noneho iyo urangije uhita ugashyira ku mugozi, ukahita ukarumika. Umuyaga waza uko waba umeze kose niyo waba wagashyize, ntabwo wagatwara. Kaba kameze gutyo, uri kubona ko kari smart. Akangaka ugiye hariya ku mafaranga